N'abaturage batuye mu murenge wa Nembo mu karere ka Gakenke mu majyaruguru y'u Rwanda bakomeje gutabaza biturutse kuri amande bagenda bacibwa nk'uko basobanura iyi nkomoko y'aya mande bagenda bacibwa. Karayirondo abafunze babacibumba babacibumba 7. Ibyo byo kubi bitanga ku ngufu. Ayo mafaranga ubundi muyaha abandi. Tuye aho abayobozi. Bijyanye no kutararirondo iyo umuntu yaragezweho ku munsi we baraza bakamufata ari inkera gutabara. Zikamujyana zamara kumujyana akamuca 2007 ubwo akagenda nanagitansi ahasigaye ubwo akamurekora agataha agasubira mu rugo. Nese baguciye 2007 nta gitansi baguhaye nta nubwo bakwe na mukanyasho bakuza n'abandi bakagucana gani kuko nta gitansi baba baguhaye. Cyeba guca ibyo 2007 ubundi munsi ntuzongeye kurara irondo. None baguciye 7 n'ubutanu utajyayo bazongeye bagucagana. Ese urumva ibyo bintu byemewe? Ubundi se niki gituma batarara irondo? Nese batarara irondo hari igihe nk'abo bujyana nabo batajyayo. Wajyayo ukisanga uri wenyine. None nawe ukigira mu rugo baza bakaguca amafaranga. Bati nayo uri gupfuka muri kugenda uri gute mu mbabarire. Ariko uri kugira ngo ufatwe n'umudaso cyangwa uzafatwe n'inkera gutabara umupolisi aza akakwijyanira buryo umupolisi yubaha umuntu ariko biraho byo kubera kuko bibagari n'ibigoma naza akagufata ugahita ubwo rutakira rwose ikira wigende. Bakomeza basaba ko bakagombye kujya bahabwa inyemezabwishyu mu gihe batanze aya mande gusa bakagaragaza ko nta n'icyizere baba bafite ko aya mafaranga agera mu isanduku ya leta ngo dore ko n'ubundi uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge ari we bayihera. Usanga dukorera ubuvugizi baba bakuduhohotera. Ni ukudukorera ubuvugizi ku buryo se nk'umuntu bamuciye ayo mafaranga akayatanga baza bamuha wenda akantu kagaragaza ko yayatanze ko kagiye muri leta wenda kagiye gukora ibintu runaka. Mwiyo mugerageje kubibaza ubuyobozi bubabwira iki? Nta bintu batubwira uhita utaha ugasubira mu rugo. Ntabwo mujya mubaza ubuyobozi ati ko natanze amande 2007 yabagezeho? Oya nta kintu batubwira aho ngaho. Nese baguciye 7 nta ntuza baguhaye nta gitansi baguhaye. Nese ubwo urumva ibyo bundi bwo byo byagenda gute? Kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twese tuvugana n'umuyobozi w'aka karere ka Gakenke ariwe Nizeyimana Jean Marie Vianney maze ahakana ibivugwa n'aba baturage gusa akaba yaje kubyemera ku murongo wa telefoni ubwo twamuhuzaga n'umwe mu baturage batuye muri aka gace bikaza kurangira bigaragara yuko aya mafaranga yako aba baturage bayaha umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nemba ariwe Ruwasa Sharire. Ariko kandi narabinaneza gutyo njye nashakaga kugira ngo wenda niba baguhaye amakuru bakubwira niba bararenganye n'abatubariza niba hari urundi rwego bigeze babwira ngo rubarenganire kuko tubereyeho abaturage kugira ngo tubafashe. Igihe rero tutarabona umuntu ubitubwira kugira ngo tubyemeze biragoye no kubihakana biragoye. Ariko noneho nibaza ngo umuturage uko turi hano kugira ngo dufashe abaturage hari uwaba yaragamye akarere kakanga kumufasha nibura. Ubwo rero kugira ngo tubyemeze biragoye kuko niba duhari kugira ngo tubafashe tubwira uwo wayahaye hanyuma noneho tugufashe kubona amafaranga yawe. Niba ari n'abateka uyahaye umutekamutwe nabo tubwire niba ari igitifu umurenge wahaye cyangwa nta mutekamutwe. Ni ruhasha umuyobozi w'umurenge wa Nemba ushaka kwemera ko nkurenganura mu gitondo uze ahahoza akarere. Ikibazo cy'imiyoborere ni mibi muri uyu murenge wa Nemba ho mu karere ka Gakenke gikomeje kugenda kirushaho gufata indi ntera uko bwije n'uko bukeye dore ko no mu minsi yashize uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Nemba yafashe umwanzuro wo gufunga abagabo babana n'abagore babo batasezeranye byemewe n'amategeko. Ukaba wakibaza igihe iyi miyoborere mibi y'uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Nemba izarangirira bikakuyobera. Remy Ngabonziza, BTN TV mu karere ka Gakenke ho mu murenge wa Nemba. Njye inzoka ndazirwara n'ubu ndazirwaye ariko ukuntu nzirwara njyewe nifashisha kujya kwa muganga. Izi ni zimwe mu ngaruka n'imbogamizi abahinzi bo mu murenge wa Gatsibo ho mu murenge wa Gatsibo bahinga mu gishanga cya Wolf mu kagari ka Manishya bavuga ko kunze kwibasirwa n'indwara y'inzoka ya Berlioz nk'uko babivuga. Ubundi kubera ko harimo iyi nzoka irimo kugenda itwanduza imaje kuboneka muri iki gishanga bitewe n'ahantu umuntu muba muturanye nk'ahantu nko kwituma nko muri wese nkawe wagenda ukayitumamo iyo nzoka ushobora kuyandura. Ahanini abana bakundaga kuzirwara n'abantu bakuru
ariko ntitubimenye nyine ko ari iyo nzoka iturutse hano muri iki gishanga. Twumvaga inzoka ariko izina ryayo ntiturimenye n'ubu hari abatarizi. Mu miryango imwe n'imwe yitwazaga abagenzi babo bakavuga ko babarose. Akimbirana araboneka mu. Ngiye kuba mvutse, navukiye kuri iki gishanga, nkihinga, nkifite n'ababyeyi. None murabibona igihe cyongereje mu kumaje kugeza imyaka 2065. Ngiye inzoka ndazirwara. N'ubu ndazirwaye. Ariko ukuntu nzirwara ngiyewe nifashisha kujya kwa muganga. Sirandya zikantekenya nkafuruta umubiri wose zikanzamuka ndetse zikagera no mu mihogo. Inzoka se kwa karande. Inzoka ni inzoka rwose ni karande ntago namenyaho inzoka zituruka. Ikintu cyo nasigaranye nuko buri kwezi ngomba kuba ndi kwa muganga. Buri kwezi mba ndi kwa muganga. Njya gusaba ibinini by'inzoka. Ngewe iyo nagiye mu gishanga sinakwambara inkweto. Ubundi sinamenya kwambara inkweto nkahinga. Ntabwo namenya kwambara inkweto ngo mpinge. Ntabwo nabishobora rwose. Wavagamo wagera imusozi ugatangira ukagenda ugafatwa n'ikintu kikizengerera ukumva mbese ubuzima bwawe ntabwo bukora neza. Iyo nzoka ubwo urumva niza niyanzoka wagufuye zabaga zakwinjiye bityo bigatuma ugenda ucika intege. Muri iki gishanga cya Wolf ni hamwe aba bahahinga usanga bibasirwa n'indwara malaria ndetse n'inzoka za Berlioz. Ariho aba bavuga ko kurwaza izo ndwara bigira ingaruka ku muryango muri rusange. Umuryango no kuvuga umwana iyo arwaye inzoka ari umubyeyi mu kubana batoya akazi ke karahagarara ariko kuza gukorera mu gishanga ari gukora imirimo ya buri munsi iteza urugo imbere iradinda kuko umwana iyo yarwaye atuma nta kandi kazubasha kwikorera. Nshimiyimana Ladislas umukozi mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC ushinzwe ubushakashatsi ku ndwara zititaweho agaragaza ko abahinga muri iki gishanga bafite gukorana inkweto zabugenewe ndetse n'uturindantoki mu gukumira ubwo burwayi. Ako ni igishanga n'abagituriye n'abagikoramo twasanze afite inzoka Berlioz biri bavuga ko byari biri hejuru barenga 40% kubo twapimye. Bivuga ko rero abakora mu kigishanga afite ibyago byinshi byo kuba bakandura mu Berlioz. Nkuko twagiye tubigarukaho ku yandura ice mu ruhu. Nutuyoka tuba tugenda mu mazi y'ibishanga, mu mazi y'ibidendezi ikaba yakwandura ice mu ruhu. Bityo rero abantu bakoramo bijyanyemo n'ubuhinzi, hano turavuga ku buhinzi ko nta hantu kogera twabonye mu nkuru tubenga abana bari dumbaguzamo. Ariko twibanze ku by'ubuhinzi nuko icyakorwa kugira ngo birinde indwara nuko bambara bote ndende zibakingira. Hari bote nazo ziratandukanye, hari bote ndende, hari ziba zigarukiyemo munsi y'amavi, ariko hari ndende zigera no ku mavi. Ariko ntibigarukire kwambara bote byonyine ahubwo akazamo no kwambara utindano cyatundano gitwagenewe ubuhinzi kuko ni ntabwo ica mu birenge gusa, ica no guca ku maboko ahari uruho ushaka kwinjiriramo. Uri mu gishanga rero tuzi neza ko harimo iyo nzoka ashobora kwandura, ni byiza ko yakwambara izo bote akambara n'uturindantoki. Izi mbogamizi kuri izi ndwara ni zimwe mu ndwara zititawe kuko bikwiye, ariko ikigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC gifite ingamba zihuriweho n'ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe ubuzima ku isi OMS ko mu mwaka wa 2030 bagomba kurandura indwara zititaweho uko bikwiye. Janvier Kamanzi, PTN TV, Burasirazuba bw'u Rwanda. N'abatuye mu mudugudu wa Rukaragata mu burengerazuba bw'u Rwanda mu karere ka Ngororo mu murenge wa Ngororo bakomeje gutabaza biturutse kuba ngo bareze mu icuraburindi, ngo dore ko nta muturage n'umwe utuye muri aka gace wemerewe kuba yakurura umuriro mu nzu nk'uko bamwe mu bo twaganiriye babidutangarizaga. Imbogamizi ziri mwaho zigaragara ko abacukuzi b'amabuye ari bafite imbibi baguze, ariko natwe duteye mu izo mbibi tukabirenganiramo mu gice kimwe ngo ntitugomba kubona umuriro ngo bitewe yuko ari muri mu nkengero za kariyeri. Ndi ni ukuvuga ngo twagize ikibazo kubera ko iterambere ry'abazungu ryaraje riratwegera, ariko ntabwo bari mu kudukemurira ikibazo nk'uko bisanzwe kugira ngo turebe natwe ko twabahabona tubona umuriro. Bakavuga ngo abatuye ku nkengero z'igisimu ngo ntabwo bishoboka, ubwo twarategereje ko niba tuzacana. Ikibazo nyine naheze kuba umuntu yinjira ahantu atabona, nta n'iterambere tugeraho.
kubera ko bari mu mwijima. Aha bakomeza basaba ubuyobozi ko bwakagombye kuba bwagira icyo bukora mu maguru mashya, ndetse bagakomoza no ku ngaruka bashobora kuzahura nazo ubuyobozi butagize icyo bukora. Saba kugira ngo tubone ubufasha bwadufasha, niba bazishyura abaturage bakabahagurutsa bakavamo bagategura umurimo wabo, uwo murimo bawukore. None umuturage nawe abona uruhande ahereyemo. Bara kugira ikibazo kubera ko igihe hazaza imashini zikomeye nubwo bari kubaka uruganda, hari igihe byazatubyarira ingaruka. Ubuyobozi buvuga yuko icyo kibazo bukikigwaho n'abo bantu babagwa mu icyo gipimo cy'ubucukuzi. Ubwo bufasha iyo tubusabye bavuga ko ibyo biri mu nshingano za kampani bakibyigaho. Ariko urumva ko ingaruka zitugira ntago tubona umuriro ku iyo site kwako gace bitewe na kampani, yuko babara yuko ngo icyo gice cyose cyabari kampani igomba yakagombye kuba yaradushyikirije umuriro mu gihe tuyaho itaragira witujyana. Ni mu gihe kuri iki kibazo twashatse kuvugana n'ubuyobozi bw'iyi kampani icukura aya mabuye y'agaciro ntibyadushobokera, gusa twahise tuvugana n'umuyobozi w'akagarere ka Ngororo ariwe Nkuzi Christophe ku murongo wa telefoni, atubwira ko iki kibazo bagiye kuba bagikemura byihuse. Nicyo nabasubije mbabwira ko niba bari muri konsesiyo ya kampani ntibakorere ubucukuzi bw'amabuye, noneho hakaba hari imbogamizi ko hari ibikorwa remezo bishobora kuba bitabageraho twakorana na kampani yafite hakorerwa iyo ubwo bucukuzi, noneho bakaba baba expropriated hanyuma bagatuzwa ahandi hantu bashobora kubona ibyo bikorwa remezo. Ibyo birakorwa gihe cyo bagaragaza ko n'ubundi kuri ubu babangamiwe. Ubwo turahita tugikurikirana ku buryo n'ibitsi bite twamenya ngo bimeze gute, tukabahuza n'iyo kampani tukareba nabo baturage aho batuye ndetse na konsesiyo yabo aho igarukira, noneho tukareba bitinga bitewe n'amakuru tuzaba tumaze kubona nyuma y'uko duhuje abo baturage na kampani. Hanyuma twasanga koko bari muri konsesiyo y'iyo kampani kandi badashobora gushyikirizwa ibyo bikorwa remezo, akabaho gahunda yo kureba isipropriya, noneho bakaba bava aho hantu bagatuzwa ahandi